mama wanjye uyu mwanya nuwa aba bantu bose bajya banezezwa n'indirimbo zawe ngo karibu uyu mwanya nuwa kandi mani wese amajwi reka gutize n'imikoro yanjye ni abantu bakomeye ngiye Hallelujah. Nawe nuyimenye uhaguruke kandi
ndayizi wicara Aline.
She
baryosa iyo mubonye nizabwira n'abantu papa tubana iyo babonye zanibuka biziga nije wamubwirije ubutumwa ndiri bimwe aravuga ngo avuye mu Katolika ngo ari mu iwacu asigaje iminsi mike kugira ngo agende yatambutse mwaye ndirimba ngo atambuke mwaye ndirimba atambutse azamutse yumva amahamba ndirimba ngo ndirimba aragaruka aza kureba umuntu waririmba ngo yinjire ashikaricara n'abamutse kwicara twakicara bamurumva muke yaratumira rwose ndagenije uwo sinari mpazi ki hagara kinjo mushikarambira ngo kuva none ndi uyiwayo ariko ni wowe mbaje kwiwanzoja pasadoka ariko nabashishwa uwo yari representa waje komo mfito ya niye kubonye hari kintu Imana yakoze yarambwiye umunsi umwe arambwira ngo nzagukorera surprise amakara abagabo batatu arambwira ngo nzagukorera surprise umunsi yapfuye n'umunsi yagukorera surprise ngeze mu kiyo kiwe
uzodusanga ariko nzanezezwa n'ikintu kimwe gusa mu minsi mikeya twabanye mikediwe n'umunsi agenda yarampamagaye aradusezera je na Rukema na Pastor Serete atubwira ngo nimuze mu ntaramira ibya nyuma atwereka urusake yari yavuze kwikoko aratubwira ngo urusake ngo yababonye izabibuka kumva filime iraje ariko nibuka ko ari mugambi bw'Imana kumva ndakomeye hari imirimo Imana izatuma muzamuvuga ngo kuva kuri rimwe si hano tubitangiye na yombi nabitangiye kera kandi kagana mu cyabakandisha ku meza kugira ngo ndirimbe akantu ku meza y'ibeni bari mama yari yaranguye agapendo kanje bakaza baje kuba ngo ndirimbe kikashira ku meza imeza yo mu kanisa gahagarara ku meza n'abakari ubusa ndakari ngaho kosa abagabo bakaza bakari nani abagore bakitse siku moja tutakwenda mbinguni shira Mungu mkunga usezera Come on,
ari guhindura mu mitima y'abantu benshi azagaragaza azavuga Imana azumvikana Imana azaboneke wowe gusa urakoze data kandi ugize neza icyubahiro kikugarukire iteka n'ibindi